Man, babajama ngo si bahwere baraboneka cyangwa wapfuye? Ca bapfuye kabisa, ndabona Tugiye kubareba ntabahari. Reka dusimbukire tubarebe. Ca bapfuye kabisa. Moto tuyiparike cyangwa? Reka tuyiparike, tuzamuke hano kugira ngo bataza kwiyumva ihino. Abajama bangahe, man, barabakoma bapfuye. Wana, ndabona barangiye, man. Man, ibi ntabwo byabona. Ni hatari kweli. Baba turaburije. Nabwo abajama bacu, man, yewe wane kwica umuntu. Dore jama ndagaze. Yewe yewe. We jama, kanguka, man, ibyuka, man, ibite byawe? Yewe, ni gute ukubitwa n'abasivile, man? Zamuka, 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 kirimo agatege, man. Baswera, man, babana turaburije. Yewe yewe. Uzi ko wagira ngo yapfuye, wa? Bite byawe? We jama, we. Aracyatera akuka gakeya, man. Byuka, man, byuka, nigga. Ntugapfe, ntugapfe duhari, man. Bajama, man, b'abasivile ni gute agaswenyenge? Bajama bacu, man, babatumaze agaswe. Abajama bacu babakozemo, man. We petit, we, we, mva, man, kanguka, man. Jama, uzi ko yapfuye, man? We, man, jama yapfuye, man. Abajama bacu babakozemo ndaga. We, mva, man, agaswengenge. Bajama bacu, man, babakozemo, man. We, mva se square. We, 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 jama, mva, man. We, man, mva se, kanguka, man. Agaswe, ntabwo bibaho, ndagaswe, man. Mva se, man, we, man, ngwino umfashe, man, turebe iby'aba bajama, man. Ntabwo byabaho kabisa. We petit, umva se. Yewe yewe. Ca Byuka, yapfuye, byuka, man. Man. Yapfuye, ubwo yapfuye Ntabwo kabisa. byakunda, man. Yapfuye, man. Abajama bacu se batuvamo, kweli, man. bapfuye, man. Ntabwo byakunda. Yapfuye tu. We, man. Yapfuye, man. Ntureba ko umujama yarangiye, Ntabwo man. byabaho, ndagaswe. Wana, yarangiye kabisa. Ni nahita mbirahira, nahita nabica, ndagaswe. Ntabwo byakunda tu. Abajama bacu, man, babakoramo bigakunda. Yewe yewe. We nigga. Mama. Umva se. We, man. We, we, man. Cya yewe, ndumva agitera kuka. Aracyari muzima se? Eh. Man, byuka, byuka, man. Man, uzi ko abajama bacu babiri babishe, man. Babarangije man, kabisa. babakoramo, man. Babishe kabisa, Byuka, bapfuye, man, man. byuka, man. Ariko nawe wari upfuye, ubuze gato. Byuka, byuka, man, ntabwo byavamo, ndagaswe. Gute abajama bacu, man, babakoramo? Babishe, Abajama man, nka bariya babiri, babarangije man. kabisa. Reba, abo nk'abajama bapfuye, man, kandi bazira ibintu byo gukora. Twumvikanire nk'abantu b'abasani, sibyo? Murabona dusigaye turi abangahe? Abana. Twumvikane ukuntu ibintu bigiye kugenda. Abajama bacu murabona bapfuye babiri, sibyo? Kandi twakoranaga nk'abapampi. Tugiye kubafata, tujye kubashyingura nabi, sibyo? Noneho gahunda ihari ni ukwihorera kuri aba bajama. Nta bintu Ni ukuri byo uko kunenera, bimeze, siko bimeze? Birakwiye rwose. Nta bintu byo kuzana ngo ibiki n'ibiki. Ariko reka nkubwire. Dufata umuntu bitatu. Icyo ubona uzambwire nkwereke. Ni ukubahiga hasi no hejuru. Nanjye aba ngaba babakuze turi kumwe, Oya, wantu. tugomba Aba kwihorera ngaba mu buryo turi kumwe, bushoboka. tugomba kwihorera. Abajama bacu, man, Ntabwo- byakunda, man. Umva, man, ngewe reka nkwereke, tugomba kwihorera. Aba ngaba bakuze turi kumwe, natwe twaba turi muri Gute kumwe. abantu b'abajama bangahe babakubita? Ariko se, man, n'abantu, wajya umenya ko, man, bari abantu baturusha ingufu. Rero ndabona mukora ibintu bya Nose gisivili. eh, oya, reka twagarutse none. Nta kirimo. Oya, twari tutarabona. Abajama bacu tutabihorera. Tureme, man. Wese, man, reba mugenzi wacu. Muri abantu bangahe? Wowe turamurikira aha ngaha. Abajama bacu tubashyingure, turebe. Ibi ni Niruka byiza, tumukureho mugenzi twihorere. wacu aha ngaha nyine, Reka man. tubikurikirane. Reka tuhamukure, man, dore man, namwe mwabe no kumworosa, man. Man, uyu mufumba neza, man. Man, mumuterure, man, mumujyane, man. Zamura. Uyu murambo waremereye. Abantu bangahe, man? Umuntu apfuye mutabikora, araremera, man. man. Ari byo koko. Ari uku bapfa bazapfihora umurambo. Ko mutavuga? Umujama wacu wabaye. Umujama wacu yapfuye. Mutware neza, man, mutware neza. Bose barabarangije. Man, muze mutware n'uyu man. Nta kundi man, reka dutware umurambo. Mufate man, nk'umuntu w'umusani wacu man. Tugomba kwihorera man, tubikore nk'ubuyobozi kandi. Kabisa. Abasore baticana umuntu man. Man, araremereye ariko man. Urambabaje, urambabaje. Man, mumushyire man, muze twige imipango. We mujugunyeho man. Ukuntu bimeze rero, sibyo? Mwabonye ko abajama bacu bapfuye, nta bintu by'imikino noneho, ntayo nzaniye ku tuntu. Mu mwete mubanga kano kanya muvanamo igisobanuro. Ariko umuntu noneho nzongera no gufata azana ubuntu bwa fake. Nzafata nzamuvanamo agasenda ngo yari muzima. Birangiye birambabaje. Kamwereke kugira ngo wemere ko ibintu biri seri kuri iri taka rya leta. Narahiriye ko ngewe umuntu wese uzongera kumenyera umuntu wacu Kabisa. nzahita mukunda. Nanjye uko gutya ite tuvumbura hasi. Tugiye twikora utuntu twacu. Niyo gahunda iriho rwose. Ntabwo batwara abantu bangahe bose tugiye duceceke. Ncomokotse ariko nzakira nanjye, nzihorera, nzihorera. Ntabwo byarangirira. Man, biriya bintu sibyo uku batugize. Sha, njye nzicamo umwe, bene wacu baragiye. Reka nkwereke, hari igihe bibwira yuko baturushije ubwenge sha. Nabo ni ukubagira ibimuga cyangwa se bakanapfa burundu. Ihorere ukuntu baba bagize umuntu. Man, mutabona nacecetse man, mukagira ngo gahunda ni ukwihorera kwica umuntu man. Man, wa musista man. Twari ngurira ko. Nuko twarabuze se. Twari twamubuze baragiye. Kwicarira man, badukomaguye aricara. Yewe wana, dore icyamamare ndagabo. Kiri he? Intebe cya cyamamare twari twabuze. Icyamamare wagiye he wowe koko? Haguruka man, haguruka kwirinda man. Yewe wana, tubonye ya baby ndagabo. Nari nzi ko mwapfuye. Inzoga ni baby. Nari nzi ko mwapfuye mwana. Niyo mpamvu Ese man, nahise gute ahubwo ucika bakavumana bari kubakubita ukagenda? Akabi ko ntaho kajya mwana. Naho mwana. Man, none se ngo murabibonamo? Akabi ntaho kajya kabisa. Ukuntu bimeze rero, harimo abantu bavunitse. Ikintu bagiye kubakorera bemeze, bagiye kubakanda bakubita utuntu tw'udusinye babagura neza, nuduhite tujya mu tuntu. Noneho njyewe nari ndi kumva wagira ngo biroroshye, ariko noneho bigeze ubu ngubu abana. Bavugutire mani, bavugutire bakandakanda, ubundi turebe ko twagira. Hano njyewe menya hano. Mwese mwavunitse se? Avunitse mana, amaguru yatatu. Byavunitse nyine. Humura, uyu muti uragukiza. Mukande cyane man, kanda cyane. Uyu muti uragukiza. Man, nta muntu w'igenge man witwara ukungu. Rekeraho, rekera. Ni ahandi. We aho aho. Uyu muti urahita ukuvura neza, ejo uzaba ubasha kugenda. Ariko ubwo uwo muti bawitanguye? Bawita Kresiyo. Mani, ntumuvune man, dore tuba batuvunaguye. Man, nta muraro upfa man, Mani, kanda gake cyane. gake man. Byawe noneho kandi abandi mbe mbagorora nyine. Man, nanjye hano havunitse. Ntugire gakeya, urumva nimereye nabi. Ni aha honyine se. Ega. Wa muswera ntukitwara uko man, ntukitwara nk'abana. Oya man, rekera aho ngaho. Bakande man, bakande. Man, wazuza ukuri kwica umuntu. Ntabwo ari ukwica. Oya man, muranyica man. Ntabwo uzabasha kugenda. Man, uko umuntu man yazahagwa man. Ntabyo ntabwo tuzakira Uzaba wowe. ugenda ute? Ntutareka ngo nkuvure. Man, ibyihore ngenda. Man, bari kubavura man, mukazana Man, ibintu nta muvura. by'ibigengo man. Aza wowe Man, uzi ko umuntu muba Ikirenge cyose ntakivanyemo man, ntabwo niho washaka ukandagira. Ejo uzaba ubasha kugenda. Oya, Uyu ugiye muti ni gake. umuti mwiza. Oya. Uzi ko ni umuti wenda. Oya, gira gakeya, abaganga ndabazi. Mbatega nguvure uyu muti wanjye udapfuse. Wambuye njya kuwushaka. Kanda man, bakande man, bakande. Wambuye njya kuwushaka. Abagira gake muga. Uyu muti uravuna. Muganga agira gake kumbabaza man. Ntabwo ndi kukubabaza, ndi kukuvura. Njya ndi kukuvura ejo kugira ngo Sha uzabe ubasha muganga nta mujya man, igira gake. Oye, mwese wazihari. Ko n'agasimba Turi kubungabunga kagiye ubuzima kuvamo bwanyu. ariko. Ati kugira ngo tubungabunge ubuzima bwanyu Ubundi mwashobora waretse bakakuvura mani. Agira agakimana. Amana nuko atari mwebwe biriho mani. Nose mani ubwo ntabwo baza kubidukorera. Mwe mwavunitse gakeya mani. Habyimbye ukuntu hangana. Hari igihe bazaduha nyoko nujya ukomeza Mugarekera. Reka tuvuge tube ukuntu tuzihorera, aho tuzihorera gute? Nta Njye nari nabyibye. Cyuma tumukande cyane. Rekera rwose. Kande cyane. Yababaye cyane. Rekera rwose muganga we, rekera mbabarira, rekera. Wowe mugore uzi ko ari wowe uzadusubiza. Oya ye mugarekera. Ariko mujye mukurongera ubashe kugenda. Ntacyo kuzerekera. Uvuna amahito. Mani icyo upfa nk'ikirara wala. Ubu uza uri kutugirira. Mani mufashe mani mukande mufate mukande. Ari we rwihebe rwanda. Mani. Uzabure ejo bundi uzaba. Muganga agiye gakeya yangana. Kande cyane mufashe. Ayiwe. Ihangane muganga ugiye gakeya. Uzatinya ibintu byo kurigura. Ariko ntimukitware nk'abana mani muri abantu b'amasoro. Muga byakize. Murekera mani kirekera nikidakira ubwo kizabyimenya. Babasani. Stand up man, stand up. Mwana mujya muhita mwahaguruka kwa mwana. Mani mujye mukora ibintu ariko n'abantu barasa. Mbaze ukuntu ibintu. Mbabasani. Ikintu kigiye gukurikiraho. Mwese simwumva ibintu byoroshye. Byoroshye mani hajemo akantu. Icyo tugiye gukora noneho. Murabizi batwiciye abantu. Yego turabiziga. Nta bintu by'impuhanga. Ntazo. Kandi ibintu by'ubuginga bwanyu bufata abantu batandatu bakakoma bakoma. Ntabwo ushoboka. Ntabwo ushoboka. Nyine kumwe mukuyemo agasenda bari muzima mani bro. Ikintu kigiye kuba. Leta mubaga. Namukora nk'uwari muzima mani bro. Umva ukuntu ibintu noneho bimeze. Tugiye kugenda twikaragemo utuntu tw'udusipa kugira ngo ariko umutoya muri mwebwe ni. Niyo mutoya muri twebwe, niyo mutoya. Umva ukuntu imisiri igiye kugenda rero. Tugiye kubanza twikaraga ibintu bya siporo. Nabonye nta kintu mufite, sibyo? Dore ukuntu bafunga nyine tukuryo umuntu atagufatirana. Njye nzi ko mfite abantu nsanga ni abantu bahari, sibyo? Noneho oya na bana bajama babiri ni gute baza bakaba. Mani birano ntabwo byongera kubaho. Ntabwo byongera gusubiraho. Noneho ukuntu bimeze. Ugiye kuzaza uneka bajama ahantu. Haba ari bariya abakobwa, haba ari bariya abahungu. Abo uzabona bose ugomba kubaneka. Gusa nani bagufata. Gusa nani bagufata. Uzamenye ko ari ugupfa. Abonye bariya bajama hari ukuntu baturusha akantu. Wowe ugomba kubaneka ahantu bataha ukaza ukabwira abagenge mani tukajya kubirebera. Siko bimeze? Nkubwije ukuri. Njye niyemeje kuzabaneka ku kibi n'ikiza. Ugomba uko byagenda kose. Niwe mutoya muri twebwe. Ugomba kubafatisha aho bari hose. Njye nta kibazo, njye nzabaneka yuko ibintu badukoreye ntabwo badushimishaga. Guhera uyu munsi. Usomeze gutyo nuko nagakwiye kwa. Guhera uyu munsi kugeza ejo. Nizere ko uzaba batangiye kubona ati yenda batahana ko barabakomeye. Ariko namwe ndamuka mpaberetse muzahite muza. Ni ukudusinyara gusa ubundi tukajya kubireba. Siko bimeze se? Ntazagira umuntu uzana ibintu by'ubwana. Muri leta abasaza aturete rwose. Nta bintu byo kujenjeka. Biteguye kwihorera. Ugomba kubahorera. Nta bintu byinshi. Ibi na byiza njye ufata ukamuvanamo inkoro rwose. Ko nta watwica abantu ngo bigendere aho ngaho. Ni ngo turi kuri tele none. Tugiye kwiga ibyo tugiye gushyira mu bikorwa kugira ngo tuzabone ukuntu dushaka iki babajyamo. Muri gushona birumvikana. Twagiye none. Ubwo ni ukuzaza nkura mugasubiramo n'ubundi. Muri ready? Yes, I'm ready. Twagiye. Mubanze mu motaringi kugira ngo ibintu bibe fresh. We mvuko mudakora sha bite bya. Uyu nguyu ubanza atazarwana namubonye. Reka nzamugenza amushyira inyuma. Mukore. Ariko ujye dukora urabizi. Mubiri ntabwo wakoze. Wakoze. Wagiye none. Ukabona dukore. Ya, wagiye. Muri kugenda se? Yagiye. Wa sister kutagenda. Turiyo. Biriya bintu by'imijejero n'ibyo ejo ubundi yadukoze n'ubundi turamubura. Nuko ngo utuvura gusa se sha. Avura icyo ariko azaza avura adakora. Paul reka nkubwire. Tuzakandagira byadanje. Kabisa. Tuzakuramo imbavu. Ashyiremo undi ukora. Izo siporo nizo twari dukeneye. Ubundi se kare kose. Ntabwo bari abarezi bari Twagiye. Twagiye. Yes. Komeza. Twagiye. Uya wireba iriya ari kureba aha ngaha niyo birakurura. Nabura kuntu tumenshi. Twahushanyije muhanda. Zamura ukuguru kw'indyo. Utuzamura imoso kubigeye gutya. Niba ari gutya n'igipfunsi biri kumwe. Niki nyenye ipfunye biragenda na Uzatuma batwica. None wowe uzatuma batwica mu Kubita gutya. Twagiye komeza kwikomereza. Twagiye. Twagiye. Benzi funga gutya. Ukuguru kw'ibumoso ufite ukuntu guhagaze. Yewe. Nari binuko. Ushobora kuzamura umugeri ukawukubita umuntu. Nawe ushobora kuzamura ukakuramo. Agutera. Uburyo wamanura gutyo ugacumushyira hasi. Utamugiye kure. Ukamugira n'akantu. Wese sita kudakora mani kudakora bitekera. Natwe ntabwo duhari mani gukora. Sibyo ufunge ngo umubone ko ibintu bimeze neza. Utajya twagiye. Mani nk'ibi bintu mwebwe mwa murimo mani ibi bintu ntabwo ari ibyo wantu. Kivemo rero. Murimo murica abantu harimo areba nguyu nguyu ari kutuvunisha. Ubuse uri kubona ari gukora. Reba ibyo bamwe byaje abandi ntabyo uri gusa. Uri kubona bimeze bityo. Ntaho ndebera. Ni uku nguko ejo bundi yafashe araducika arigendera. Si ibyo se nyine. Ajya kwitsimba. Ubundi wakoze ibintu wakoze ibintu bifatika wakoze ibintu bifatika. Yananiranye wantu mushyiremo nawe. Bifatika mu gihe cyakura twenyine. Tube turi gushaka uko tuzakubita abanzi mwana. None se nyine mba atari gukora ubwo tuzakubita amazi Reba gukora byanyase. Wakoze Nabereka ibyo Uryo uzajya uragenda ukafata. Nabereka ibyo yize. We nabereka ibyo yize. Ukoresha speed ziragana.